Komeza kugira ibihe byiza cyane, ukomeza kubana natwe mu makuru atandukanye aba yakomeje kugenda agarukaho cyane mu masaha yashize ndetse n'abagezweho muri aya masaha. Reka turebere hamwe amakuru menshi yagarutsweho cyane mu masaha yashize ndetse n'agezweho muri aya masaha. Mu karere ka Kamonyi ni mu majyepfo y'u Rwanda, haravuga inkuru y'umusore wishinja kwica se ujyanye kuri polisi. N'umusore w'imyaka 25 mu murenge wa Ngamba mu karere ka Kamonyi, yishyikirije polisi nyuma yo kwemera ko yishe se w'imyaka 57 y'amavuko. Se w'uyu musore yapfuye saa 2 z'ijoro ryo kuri uyu wa 23 Gashyantare 2024. Amakuru agera ku gihe avuga ko uyu musore yatashye bwije asanga se yaryamye, aramukomangira arabyuka, baterana amagambo kubera ko yari yatashye mu ijoro. Uyu musore ngo yahise ajya kwa se wabo, nyuma agaruka iwabo atera sibuye agwa hasi yubamye. Nyina yahise atabaza abaturanyi, baje basanga yamaze gupfa. Umuyobozi w'akarere ka Kamonyi Dr Nahayo Sylvain yavuze ko atakwemeza cyangwa ngo ahakane ko uyu musore ariwe wishe se. Meya Nahayo yasobanuye ko ibizava mu iperereza aribyo bizagaragaza ukuri ku rupfu rw'uyu mugabo. Yaboneyeho gusaba abana kubaha ababyeyi kuko biri mu nshingano, anasaba ababyeyi gutanga uburere bwiza birinda guhutaza abana babo. Umurambo w'uyu mugabo wajyanywe mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kacyiru. Ibitaramo bya Tour du Rwanda Festival biherekeza umukino w'isiganwa ry'amagare mu Rwanda bigiye gusorezwa mu mujyi wa Kigali, aho benshi bazi nko mu Gisimenti, mu gitaramo cyatumiwe abahanzi batandukanye. Ibi bitaramo byatewe inkunga na MTN Rwanda na Bralirwa binyujije mu kinyobwa cya Amstel n'abandi benshi, byazengurutse mu ntara y'Amajyepfo, Uburengerazuba ndetse n'Amajyaruguru, bigiye gusorezwa mu mujyi wa Kigali. Ubu twakibagirwa ko no mu Burasirazuba, kuri étape iheruka yo kuri uyu munsi ariho bari. Byitezwe ko igitaramo cyo gusoza iri serukiramuco kizaba kuwa 25, ni ku munsi w'ejo, guhera ku isaa 10 z'umugoroba kugeza ku isaha saa 4 z'ijoro. Abahanzi byitezwe ko bazaririmba muri iki gitaramo harimo Kenny Sol, Niyo Bosco, Danny Vumbi, Bwiza, Senderi Hits na Bushali. Bwa kabiri iri serukiramuco ribaye kuko ryatangiye umwaka ushize ribera mu ntara y'Amajyaruguru n'Uburengerazuba, mu gihe uyu mwaka wongejwe n'ibindi bitaramo bibiri harimo icyabereye i Huye, harimo abahanzi barimo Afrique Mico The Best na Juno Kizigenza. Ndumva mu Gisimenti hazaba hameze neza ku munsi w'ejo. Ngahe nguko rero, ngibyo biri kuvugwa nabyo twagira gutya tugakomozaho. Gisimenti Free Zone ni igitaramo kizaba kibera, ubwo rero abanyamujyi muzabe muhabaye, ab'i Nyarugenge, aba Kicukiro muzabe muhabaye mu gitaramo cya Tour du Rwanda Festival. Yes, ngayo nguko, ngibyo byo twakomozaho. Abashimiye mwese.